Ikaze, ikaze kuri Rubavu Buy and Sell, mukomeze mugubwe neza cyane abakunzi bacu. Twizera ko mumeze neza kandi muri amahoro, turabakunda cyane. Iyi ni Rubavu Buy and Sell, iyi channel ni Rubavu Estate. Niba udusuye bwa mbere, kora subscribe kuri iyi channel kugira ngo ujye ubona amakuru y'ibibanza n'amazu bigurishwa mu mujyi wa Gisenyi cyangwa se mu karere ka Rubavu. Nk'uyu munsi rero twabazaniye inzu ushobora kugura ukavugurura, iri mu kibanza kinini gifite metero 15 kuri 20, ubuso ni 300. Ni inzu iherereye mu mujyi wa Gisenyi, ahantu niba watangiye video neza uri kubibona. Iri hamwe n'isoko rya Karukogo, iri muri metero nkeya cyane uvuye kuri iri soko, ahantu heza cyane. Ushobora kugura iyi nzu, ikibanza ni kinini, ushobora kongeramo andi mazu cyangwa se ukavugurura iyi ngiyi ikaba nziza ugashyiraho n'igipangu. Amazi, umuriro birahari. Iyi nzu turi kuyigurisha miliyoni 16 zonyine z'amanyarwanda. Waduhamagara kuri nimero zacu ukayigurira kugira ngo batayigutanga, kuko ni imari, ni shwadi. Ikibanza cyuzuye gifite ubuso bwa 300, ukaba harimo n'iyi nzu ushobora guheraho uyivugurura. Metero nka cyangwa se iminota 3 uvuye kuri kaburimbo, hafi y'isoko rya Karukogo, mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rubavu, akagari ka Rukoko. Ugeze muri santere ya Karukogo, santere imeze neza cyane iri gutera imbere. Iyi nzu nayo niho iherereye, kuri iryo soko rya Karukogo rihari kabisa. Duhamagare kuri nimero zacu wigurire hano hantu kuri miliyoni 16 zonyine. Iyi mari, iyi nzu yaba iyawe. Tubafitiye ibibanza byinshi rero byiza, harimo n'iyi deal turi kubereka. Iyi nzu, ikibanza ubwacyo n'ubundi kiba kiri kugura muri miliyoni 15, ariko ahangaha harimo n'iyi nzu waheraho uri kuvugurura. Hafite icyangombwa cy'ubutaka, ni mutation ako kanya, ni mu miturire, ni hafi, ni ku muhanda hafi ya kaburimbo, hari ibikorwa remezo, hari amashuri hafi aho ngaho. Muri metero nkeya cyane, ugenda nk'iminota 5 uhita ugera ku kigo cy'amashuri, hari isoko, hari imihanda ya kaburimbo, hari ibintu byose cyane wakenera mu buzima busanzwe. Niyo mpamvu kugura rero iyi nzu ukayivugurura ukayikora neza, waba ukoze deal nziza cyane. Hamagara Rubavu Buy and Sell rero, cyangwa dusange Rubavu aho dukorera mu mujyi wa Gisenyi, tukujyane gusura iyi nzu, yigurire kuri miliyoni 16. Ibyangombwa birahari na ba nyirayo barahari, natwe nk'abahuza turahari. Duhamagare tukujyane gusura iyi nzu, miliyoni 16, metero 15 kuri 20, ikibanza niko kingana. Waduhamagara rwose ugakora iyi kope cyane. Murakoze cyane.